Ibice bitandatu rero, duhereye ku mugore. Umugore, kugira ngo ubashe kumushyukwisha, abashe gushyukwa, abashe kugira ubushake bwinshi, kugira ngo imibonano ibashe kugenda neza, abashe gukora imibonano agukunze kandi mwese mubishaka, hari imyanya, hari ibice bye ugomba gukoraho. Ibi bice nubikoraho rwose azahita ashyukwa, agashyuha cyane, akagira ububobere bwinshi, akagira amazi menshi muri cya gikorwa cyo kunyaza. Rwose ukari buze kuryoherwa nta shiti, akakuryohera. Ibi bice nubimukoraho rwose bizamushimisha, kandi ni ibintu bimushitura, bikamwongerera ubushyuhe bwinshi. Ahangaha rero ndakubwira igice cya mbere. Hari abagabo benshi rero, mbere na mbere yuko mbivuga, hari abagabo benshi baba bashaka kugira ngo barongore umugore utashatse imibonano. Ahangaha ujye uzirikana yuko ugomba kubihirwa. Ntabwo ashobora kuryoheza kandi utabashije kugitosa ngo ubashe kumutotesha agire amazi menshi, ku buryo arakunyarira neza neza, amazi agataruka burundu. Ahangaha rero nakubwira igice cya mbere: urakora ku ibere. Ibere ni mu gice cyiza cyane kiryohera abagore, bakabasha kuryoherwa n'imibonano. Ukuntu ukora ku ibere rero bitandukanye n'uko abantu bajya babitekereza cyangwa se bakabikora mu buryo butari bwiza. Ibere burya ni igice cya mbere mu bice bibasha kuzana ubunyunyusi bw'umudamu, akabasha kwishima. Ahangaha ndakubwira nko gukora ku ibere ry'umudamu, ukabasha kurimasa, ukabasha gukozaho akarimi, ukora ku moko, ubasha kurizunguza nyine ukoresheje ururimi rwawe. Ahangaha umugore araryoherwa cyane, akumva ibintu byashyushye cyane, ukumva igituba cyashyushye cyazanye amazi. Ahangaha biba ari ibintu byiza cyane. Uzabikore gutya, azaryoherwa. Iki ni igice kibasha kunezeza umudamu, kibasha gushimisha umudamu ku rwego rumwe ruhagije, rumwe rwo hejuru. Uzabikore gutyo rero kandi uzishima. Igice cya kabiri rero, hano ku ibere rero uba ugomba no kuryonka, ugashyiraho ururimi rwawe, ugashyiraho intoki, ukabasha kurimasa. Kandi icyiza, kugera ku moko wayigeraho nyuma y'ibindi, y'uko ubaza kurikoraho nyuma ku ibere nyirizina. Igice cya kabiri rero ugomba kwibandaho: kora kuri mpande eshatu z'igituba. Mpande eshatu z'igituba zinezeza umudamu cyane, akaryoherwa, akaba yaguha ibyo atunze byose. Ndakwibutsa gukora subscribe mbere y'uko ukomeza ikiganiro. Subscribe ni ingenzi kugira ngo tujye tubana muri ibi biganiro byiza kandi byuje uburyohe, byuje urukundo. Ndagira ngo rero utazacikwa n'izi nyigisho. Ahangaha rero iyo ukora kuri mpande eshatu z'igitsina z'igituba cy'umudamu, kibasha gutota, kikazana amazi, kikaryoha cyane. Nukora kuri mpande eshatu uzabona ibyishimo bikurenge, uzabona ibyishimo bimwe birenze. Ndakubwiza ukuri, mpande eshatu ni hano hamera insya, hamera ubwoya ku gitsina cy'umugore. Iki ni igice kimunezeza cyane. Hanyuma nuva ku nsya rero cyangwa se kuri mpande eshatu, uzahita ujya ku mabuno. Ikibuno ni ikibuno kimunezeza, kikabasha kumushimisha, akabasha kuryoherwa cyane. Iyo ukora ku mabuno araryoherwa, akumva uburyo ibintu biba bimeze neza. Iki gice rero iyo ugikozeho, aha handi ahita yumva ashaka ndetse no kwinyarira, akumva ashaka ibintu cyane, akumva ashaka ko wamurongora, ukinjiza igitsina muke. Ahangaha ntuzacikwe, uzakoreshe imbaraga zose kugira ngo ubashe kumukoresha izi penalite nyine. Nazita nka penalite kuko nyine ni hahandi uba useduwiza umuntu, umwinjiriza kugira ngo abashe gushaka imibonano, mubashe kwikora mwese muri kuryoherwa. Ibintu biba biryoshye. Ahangaha ndakubwiza ukuri, ibintu by'umugore biragenda bikaryoha, bikakuryohera, bikagucanga. Ikindi gice rero ugomba gukoraho, ukagikoraho witonze, ugomba kwinjiza neza agatoki gake gake mu gitsina cy'umudamu, hahandi niba afite imishino ukabasha kuyikurura neza, ukabasha kuyikorakora neza. Hanyuma warangiza, wamaze kugikoraho, hahandi uba wumva rwose amazi yatangiye kuza, wumva ururenda rwabaye rwinshi, kirimo nyine wumva cyatose, cyatohereye ukuntu. Ndakugira inama rero yo kujya unafata, ugafata nyine, ugafata intoki zawe uko ari ebyiri, ukabasha kwinjiza mu gitsina cy'umudamu. Biraryoha cyane, birabaryohera cyane. Hanyuma warangiza ugahita uzikuramo. Ahandi rero ikindi kintu uzakora, uzahita wisubira kuri bya bice byo hejuru, ukore ku ibere, ukore hose mu nda, ku mukondo, umanuke umusome, ubashe kumwongorera mu gutwi, naho habasha kubashimisha. Kwa kundi umwongorera, umubwira utuntu twiza, umubwira "Chéri, ndagukunda", umubwira ibintu byiza biryohereye mu matwi ye. Aka ni akantu k'uburyohe, uburyohe, uburyohe cyane cyane. Ikintu rero uzakora kindi ni uko uzafata imisatsi ye, ukabasha kuyikurura neza hahandi nyine aba yumva rwose uburyohe afite, amwe aba yumva yakwinyarira neza neza. Umugabo agukora ku bintu ukumva urinyariye, agakoraho yarangiza agakuraho, agakozaho intoki yarangiza akazikuraho. Ahangaha uhita wumva neza neza uburyohe bukwishe, ukumva wari ushatse gukomeza ubushyuhe bukakwica cyane. Hanyuma iki kintu nugikora azaryoherwa cyane, azishima cyane, azakugabira. Icyo azakugabira rero nta kindi nyine, ni kwa kundi muryoherwa nyine, akabasha kunyara neza, akabasha kunyarira, akabasha kuguha amavangingo. Ikindi gice rero nta kindi, ni uko uzagenda ugashyira igitsina cyawe mu cye, ugafata imboro yawe ukayinjiza mu gituba cye, akaryoherwa ku buryo uzagira ubwoba. Ahangaha iyo bigeze kuri étape ntacyo kuvuga mba mfite. Ahangaha nyine ni hahandi umugore azakwereka uwo ari we, niwe azakwereka ko ari umugore wa nyawe. Azazana amavangingo, azakunyarira bikurenge. Ahangaha uzumva yuko nyine hari ikintu ufite, hari igituba ufite aho ngaho mu nzu iwawe. Ahangaha niho umugore yerekanira ubugore bwe. Aha ariko nawe ntuzamurenganye mu gihe utamuteguye neza ngo ubashe kumukora kuri ibice nakubwiye neza, kuko ni wowe uzahomba, uzahomba uburyohe. Uburyohe bw'igituba cyashyutswe gifite amazi ni uburyohe bwinshi ntagereranywa. Rero nutabikora gutya uzahomba. Reka ngushimire rero. Ibice by'umugabo ukora ku mugabo akishima, reka tuzabirebe ubutaha. Reka duhinire ahangaha, ikiganiro cyacu nakagaruka. Ubu rero ndagira ngo nkubwire kandi nkwifuriza kugubwa neza, ariko ikintu cya mbere, nyaboneka ntugende udakoze subscribe kugira ngo tuzajye tubana mu biganiro byacu. Ndabakunda cyane. Ku Ibanga Ryacu TV tuzajya tunyuzaho ibintu byinshi cyane, kandi ndabizi ko muzankunda, ndabizi yuko ibintu byacu ko mubikunda muri benshi, ni nako tugenda twumva ko turi ikintu cy'umumaro dukora. Murakoze cyane rero, mukomeze kugubwa neza.